Rwanda. Ubudage butahuwe bwarafasha abasirikare ba Ukraine, noneho babajyana mu buryo bw'ibanga rikomeye mu gihugu cy'Ubudage. Bamaze iminsi barimo babigisha gukoresha zino tanks zitwa Leopard 2, nyuma y'uko babatahuye bagize ubwoba bwinshi cyane bw'Uburusiya. Ndetse ndagusuhuje nanone ngo uhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV. Ni Viri Frank nk'uko bisanzwe, ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru, ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Nizere ko mwese mwamaze kuba tayari ngo tujyane gatanu kuri gatanu. Niba mwamaze gufata inyakira amajwi zanyu mukaba muri tayari, Imana ibahe umugisha kuko tugiye kubana mu makuru. Wowe mushyashya dukandire subscribe vuba na bwangu, noneho ubundi na sharing ayo makuru agere ku bataramu benshi cyane. Umusangwa fatiye link uyisharinge mu magurupe ubamo ya Facebook ndetse na ya WhatsApp. Ntiwibagirwe na Twitter, hose uhatambaze. Turirukanse tujye mu makuru. Reka two gutinda. Ubudage butahuwe bwarafasha abasirikare ba Ukraine, noneho babajyana mu buryo bw'ibanga rikomeye mu gihugu cy'Ubudage. Bamaze iminsi barimo babigisha gukoresha zino tanks zitwa Leopard 2, nyuma y'uko babatahuye bagize ubwoba bwinshi cyane bw'Uburusiya. Ndetse ibibanda bikoze mu ibanga, ntabwo bigeze bashaka yuko bijya mu itangazamakuru ngo bimenyekane, ariko twebwe nk'abapaparazzi tumenye umuceri. Nta bintu byinshi aho tubiboneye, ndetse tukamenya yuko ariwo mugambi bari barimo Abadage. Niyo mpamvu twavuze duti reka tugerageze turebe ukuntu dushobora kwihuta tukabagezaho amakuru atari hivumbi. Rero kugeza ubu ngubu amakuru akomeza tugeraho nuko abasirikare bakaba 200 aribo bagiye guhabwa imyitozo hano muri kino gihugu cy'Ubudage. Ndetse nyuma yaho bari bamaze kwemezanya yuko bagiye kuzakora ibishoboka byose bakabahiza imbunda, bahise bafata gahunda mu buryo bw'ibanga batangira kuganira. Ndetse ari nabwo bemezaga yuko bagomba kohereza abasirikare bo kugira ngo babirebe ukuntu bashobora kubigisha gukoresha zino mbunda za Leopard. Ubu rero nibyo bintu ubu ngubu bigezweho, ni nabyo barimo muri video ngufi dufite hano kuri Rwanda Paparazzi TV. Tuba twikuriye ahantu iragaragaza neza bari mu myitozo. Ingabo z'abanya Ukraine barimo bazereka ukuntu bagomba kuzajya bakubita Umurusiya ndetse badahusha, noneho ubundi kugira ngo babashe kumukimbagiza. Nanone hari n'andi makuru nanone avuga yuko no muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika haba hari abandi basirikare 150 nabo barimo barahabwa amasomo ya kabuhariwe yo kubigisha ziriya mbunda zabo. Nanone izi ngizi nazo zitekerezwa kuzana ahangaha muri Ukraine za Abraham. Ni ukuvuga ngo Umudage ngo ibi ngibi yabikoze mu buryo bwo kutagira ngo agirane ikibazo n'Uburusiya, kuko yakomeje kugenda bidindiza ndetse anabihakana, avuga ko we ashobora kubivamo kutazohereza izi mbunda za Leopard. Rero Leopard 2 nyuma y'uko babasabye kuza kuziga byibuze ukwezi cyangwa amezi abiri ngo bazigeze kure, abanya-Ukraine barimo baziharatura ndetse bagerageza no kumenya uko amavitensi ajyamo ndetse n'uko ushobora gukubita aduyi mu gihe yabaje nabi. Iyi mbunda ya Leopard 2 ni imbunda ya gatatu mu mbunda eshatu mu mbunda z'ibihugu byose bigize ku isi, ku buryo ni imbunda idapfa kuraswa n'ano makompora ya RPG cyangwa se izindi mbunda zifite amakompora yisumbuyeho kuri zo. None ikindi cya kabiri nayo mu kurwana, buri uriya mututu wayo urwana uzunguruka, ntabwo ari kimwe n'izi ngizi ziba zifite imitutu itazunguruka. Iziyi ngiyi imitutu irazunguruka bimwe bikomeye cyane. Ikindi cya kabiri iyo iri kurwana ntabwo burya ngo ikoresha amazutu myinshi cyane ngo ikoresha amazutu nkeya cyane, ku buryo ahubwo ngo uyigendesha mu buzima busanzwe itari mu kurwana ngo nibwo ibishobora kugukonsoma bimwe bikomeye cyane. Amakuru atugeraho nuko
komanda wayoboye abandi basirikare bagiye muri kino gihugu cy'Ubudage wa Ukraine yatangaje yuko abagera muri 80 bose bamaze kumenya neza gukoresha izi mbunda za Leopard nyuma yuko bahageze bahamaze ibyumweru bibiri barimo bagerageza kubigisha ukuntu Leopard 2 zikorwa ngo afite icyizere cy'uko ibumenye bagiye kuzakura muri kino gihugu cy'Ubudage bakabujyana mu gihugu cyabo cya Ukraine bafite icyizere ko byanze bikunze buri kintu cyose kizagenda neza kandi ngo ntabwo bazigiye ubumenyi bagiye gukura muri kino gihugu cy'Ubudage ntabwo bazabupfusha ubusa ngo bizeye ko bazakubita ikintu cyitwa mu Rusiya bakamwirukana ku butaka bwabo bose iyo wumvise bari kuririmba indirimbo wagira ngo bose bazahita birukana abarusiya mu gihugu ariko kubivuga biba byoroshye ariko kubishira mu bikorwa nabyo bikafata iyende ntera ibi nubwo biri kuba intambara iracyavuza ubuhuha muri Bakamoti ndetse no mu majyepfo ya Donetsk mu majyepfo ya Donetsk ndetse na Zainekiev aho hose umuriro uraka tutibagiwe na Stakhanova Zolate mu nkengero za Lyansk hose imirwano iracyari yose udatekereza ko imirwano yenda yaba yarangiye noneho umuntu akaba yavuga ati ziriya mbunda zizajya kuza imirwano yarangiye ashwida biracyarimo baracyagigirana ndetse barasana ubudasiba reka twihute tujye mu yandi makuru jyewe ndahari gatanu kuri gatanu banagikontorora iki kirwa nkuko mukireba mu mafoto aho ngaho ni ikirwa kiriho ibikoresho byinshi by'ingabo z'abanyamerika abanyamerika no hantu nibo bahakontorora muri iki kirwa rwa bakihashize mu buryo bwo gushaka gukontorora Asia yose ndetse kugira ngo babashe gukontorora ibihugu byo bihangange biri mu kino gice cya Asia nka Korea ruguru ndetse n'Ubushinwa rero kino kirwa kibera mu nyanja nini ni naho rero umushinwa yavuze ati kubera iki uyu mugabo ahora twanduranyaho akomeza twiyenzaho nawe afata amato atandatu hariho ingabo ndetse ariho n'imbunda zigiye ziremereyemo noneho ubundi arazifata azerekeza mu kirwa Guam uburyo bagiyeyo amakuru tukesha nyamakuru Reuters avuga yuko umushinwa yohereje aya mato n'abasirikare mu buryo bwo kugira ngo babanze banekeneke neza barebe niba bishobora kuzaba biboroheye mu gihe icyo ari cyo cyose umunyamerika yaba agerageje gukomeza ashaka kwanduranya ku Bushinwa niba bishobora kuzaborohera nabo kuba babigabaho ibitero rero bafashe urugendo bahita berekeza neza ku nkengero za kino kirwa cya Guam murabizi ko iki kirwa cya Guam kiriho ikintu kitwa imbunda n'akabunda n'indege hano by'abanyamerika byose biri muri iki kirwa byinshi cyane biri muri iki kirwa cya Guam baragifashe bakigira nk'ikigo cya gisirikare ndetse gikomeye cyane kiri ku mugabane wa Asia ariko mu nyanja wamenya ngo abanyamerika iyi Guam bayifashe gute cyangwa bayibonye gute ariko ni yabo nibo bayikontorora ni nayo iriho imbunda zabo niba munabyibuka iyi Guam iriho ibikoresho byinshi cyane by'abanyamerika bya gisirikare niba mubyibuka jyewe ndabyibuka neza umuwitwa Kim Jong-un yigeze aha last warning cyangwa warning abanyamerika babwira ati jye mujye mungendaho gakeya cyane mfite imbunda zishobora kurasa kiriya kirwa cya Guam cyose nkagishira hasi yigeze abibabwiraho ariko nta kintu bigeze babasha kumusubiza gusa Guam niyo hari imbunda zishobora
kuba zishobora kuba zicunga umutekano ndetse ari nazo ziteguye mu gihe cyari cyo cyose haba habaye intambara kuri uyu mugabane wa Asia byanze bikunze izimbunda ziri hano muri Guam nizo zishobora kwifashishwa mu buryo bushoboka butari no gushidikanya zakwifashishwa mu buryo bwo kushaka gufasha leta z'ubumwe za Amerika mu kubasha guhangana n'ibitero byose byaba biri kuva muri Asia cyangwa se nka Korea ruguru cyangwa ku Bushinwa ibitero bishobora no kuvuga ngo imbunda ziri hano zishobora kwifashishwa igihe cyari cyo cyose Amerika yabikeneye ubufasha ni nayo mpamvu baharunda nayo mpamvu baharunda imbunda umunsi ku wundi buri gihe baba barimo baharunda imbunda buri gihe baharunda imbunda niyo mpamvu rero nakubwiye nti nti nabo abashinwa barabizi neza ko umutima wabo w'abanyamerika wose uburi kuri kino kirwa cyagwamo ariyo mpamvu nabo bafashe urugendo bakarwita urugendo shuri bakavuga batirika tubanze tujyeyo natwe turebe ibyo bakorera hariya ndetse tunarebe n'ibyo baba barimo tubereke yuko byanze bikunze natwe aho baba bagiye cyangwa aho bari gupangira ibintu byabo nabo bashize ibibunda byabo bya karundura burya natwe dushobora kuhagera umushinwa yahageze azunguruka iki kirwa cyose cyagwamo ariko abanyamerika bari barimo bamureba ku buryo bo bari bamaze no kumenya yuko ari umushinwa urimo urakora nkete mu buryo bwabo ariko nta kintu bigeze babasha kumukora gusa umushinwa we yavuze ko yagiye kuri kino kirwa cyagwamo kugisura ngarebe ibikiriho ngarebe n'abantu babayo ngo nta kindi cyamugenzaga umushinwa we niko yatangarije ikinyamakuru Reuters yavuze ko kuba yagerageje kwegera iki kirwa cyagwamo nta kintu na kimwe yigeze agitwara cyangwa kuba hari ikintu yahungabanyije umutekano nibwo bamubazaga ngo none kujyayo mwitwaje imbunda kandi ari amato ya gisirikare mwashakaga iki baravuga bati baba bari muri patrol y'inyanja ndetse bari no kugenda bareba niba nta mwanzi ushobora guturuka ahantu impande n'impande ariko ibi ngibi babaye nk'ababibeshyemo kuko iki kirwa cyagwamo bakizungurutse cyane byagaragaraga ko nabo bari bafite ubutasi bari bari gukora kuri iki kirwa nk'uko Amerika nayo ikunda kubikora igenda inekaneka abandi n'umushinwa nawe yari yavuze ati nanjye byange bikunde ndaza kukuneka ndetse uko byagenda kose tumenye neza turamutse dushaka gutera iki kirwa cyagwamo aho twaturuka iki kirwa cyagwamo gihora gitera isesemi cyane Kim Jong-un ndetse n'umushinwa ntabwo baba bashaka kucyumva ndetse biranababaza cyane kumva umunyamerika yarakibatwayeho akaba ari ugishiramo imbunda ze kuko iki kirwa cyagwamo kirirengeye kiba ari ikirwa ni ikirwa gishobora gucungirwaho ibi bihugu byose mu gihe bahateretse imbunda burya baba bari gukontorora Ubushinwa bagakontorora za Koreya zose ndetse n'Ubuyapani gusa Ubuyapani nabwo bwatangaje yuko bwabonye amato yerekera ku kirwa cyagwamo y'Ubushinwa ngo ntabwo bigeze babasha kumenya neza neza niba ariho bari berekeye ariko mu kureba kwabo babonaga ariho ayo mato yari yegekeye kuko ntabwo bisanzwe ko aya mato y'ingabo z'Abashinwa ajya akunda kwerekeza mu nzira zerekera muri iki kirwa cyagwamo nk'uko nabikubwiye iki kirwa ni nk'akagirwamana k'Abanyamerika bafite muri Asia nta muntu ushobora n'umwe ushobora kuza kwibeshya ngo abe yahajyana igikoresho cya gisirikare cyangwa iki ni ukuvuga ngo waba ushaka intambara yeruye hagati y'Umunyamerika nawe waba wagerageje kuza kuhazanira imbunda zawe cyangwa ibikoresho byawe bya gisirikare ni ikirwa cyabo bafashe bashiraho ibintu byose ikoranabuhanga ryose rya gisirikare rero ni naho umushinwa yari yerekeje ngayo nguko reka dukomeze dutegereze turebe uko bizagenda ubwo umushinwa nayo yatangiye gutinyuka kwegera ikirwa cyagwamo birashoboka ko zishobora kuzabyara imuhari turi kumwe